agira ngo wiringire Imana, izere Imana, wikiringira mwene wanyu. Afite uko akuzi, n'umubyeyi afite uko agufata. Burya urahare ukuntu bakarasa bakavuga ati iki cyoko uyu cyokoze iki yagishobora, iki nacyo ndakurahiye ntacyo yashobora, kuko barakuzi, bazi imbaraga zawe, bazi ibyemezo byawe ufata, bazi nuko uteye, bazi ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye. Ariko icyo batamenya, batahagararaho ngo bivangemo, ni ubusabane bwawe n'Imana, ni uburyo ubanye n'Imana yawe, ni wa mwanya wiherereye uri kumwe n'Imana yawe, wa mwanya wa rwihishwa. Igihe cyawe n'Imana ntabwo tukizi, igihe cyawe n'Imana ntabwo tukizi. Ibihe ugirana n'Imana ntitubizi, ubusabane bwawe nayo ntitubuzi, ubushuti bwawe nayo ntitubuzi. Bwana asifiwe. Ariko cyokoze wowe turakuzi, ariko ibyawe n'Imana ntitubizi. Ibyo ntimuzabyivangamo n'ubundi. Bwana asifiwe sana. Abantu bafite uko bagufata, abantu bafite uko bakuzi, ariko n'Imana ifite uko ikuzi. Hari igihe rero abantu bakwibeshaho bagakeka ko bakuzi kandi batakuzi, bakakurema, bashobora no kukubatiza n'izina rijyanye n'uko bakuzi, si byose? Bakakubatiza n'izina rijyanye n'uko bakuzi. Hari n'igihe nawe ubwawe ibitekerezo byawe bishobora kukubesha, bitewe n'uko wavutse, n'uko warezwe, cyangwa se n'ibikomere wahuye nabyo, cyangwa se n'ibigukikije bizengurutse uhura nabyo buri munsi, bikaguhindura utari we. Ariko reka nkubwire, Imana yakuremye uhereye uri umwana muto, uko wavutse n'uko wakuze, ibyo waciyemo, ibyo wasimbutse, byaba ari ibikomere wagiye ucamo kugeza kuri uyu munsi, iyo Mana irakuzi, ngizi n'umubare w'imisatsi iri ku mutwe wawe. Bwana asifiwe sana. Jewe rero uyu munsi ndashaka kukubyutsa, ndashaka kuguhagurutsa, ndashaka kugutwikurura, ndashaka ngo wuve mu ikarito, va muri iyo boxi, wiyuburure. Haleluya. Ntabwo ukwiye guheranwa n'amateka yawe, ntabwo ukwiye guheranwa n'agahinda n'ibikomere n'ibigukikije n'uko abantu bakuvuga bakuzi, ahubwo shakisha kumenya uko Imana ikuzi ndetse nawe ushaka kugera, mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka uyu munsi umwuka w'Imana adufashe, akumanukire, akuzeho, aguhishurire, utangire kumenya uriwe. Mbese uri muntu ki? Mbese urinde? Urinde? Ese uri uwo nguwo abantu bavuga? Yesu ashimwe. Ibi bihe ntibikubeshe, ibihe ntibigutwikire, ukuri biratandukanye. Subira rero ku isoko, subira ku Mana, subira mu gusenga, sabana n'Imana, uzura umwuka wera. Haleluya. Ganira n'Imana izakwereka uriwe. Uyu munsi ndasaba Imana kugira ngo we kurangazwa n'isi, we kurangazwa n'ibigukikije, we kurangazwa n'amateka, we kurangazwa n'uko abantu bakuzi, abo mwiganye bakuzi, bataba muturanye cyangwa inshuti n'abavandimwe, ahubwo ubwira Imana uti, Mana, ndashaka kubaho nk'uko ushaka, ndashaka kugenda nk'uko ushaka ko ngenda, ndashaka ubuzima butandukanye n'ubw'abantu, mu izina rya Yesu. Ndabasuhuza mu izina rya Yesu. Muraho? Amen. Hari hashize iminsi nari mbakumbuye, ariko Imana ishimwe ko muri bazima kandi mumeze neza. Yesu ashimwe. Nimba harimo umushyitsi wenda utamenye, nitwa Izayi Uwihirwe, cyangwa
cyangwa Izayibaho, umupasiteri murera muri Agape, kandi ni n'umuvugabutumwa. Amen. Narakoze kudusengera aho twari turi mu butumwa bwiza. Imana yabanye natwe, twabonye ukuboko kwayo, abantu benshi bakizwa, bakira, babohoka, ubwami bw'Imana bwaguka. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ni nayo mpamvu turiho, niyo mpamvu Imana iduha ubuzima, ikaduha guhumeka. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Amen. Igihe nazaga ndi mu modoka nari jyenyine, ariko naje ndirimba akaririmbo kavuga ngo uri Mana Mana wabaye Imana, uri Mana Mana wabaye Imana, uri Mana Mana wabaye Imana. Ntabwo nigize mpindura ibindi bitero, nta nubwo mbizi, ariko naje ndirimba ako karirimbo. Haleluya. Mushaka kunyemera tukakarimbaho gatoya, noneho tukinjira mu ijambo ry'Imana. Baheni nasho z'umuryango n'itorero muzakire mu izina rya Yesu. Uri Mana Mana wabaye Imana, uri Mana Mana wabaye Imana, uri Mana Mana wabaye Imana, Mana we, uri Mana we, uri Mana Mana wabaye Imana. Maze mwicarire rwose, witere wicaye uhimbaza Imana nta kibazo. Uri Mana Mana wabaye Imana, Mana we. Haleluya we, uri Mana Mana wabaye Imana, uri Mana Mana wabaye Imana, uri Mana Mana wabaye Imana, Mana we. Tugushime we, uri Mana Mana wabaye Imana, uri Mana Mana wabaye Imana we, uri Mana Mana wabaye Imana, Mana we. Amen. Hallelujah. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Muri Samweli wa mbere ibice 17. Maze nze gusaba umuntu amfashe gusoma, umuntu uzi gusoma Kinyarwanda, afite Bibiliya y'Ikinyarwanda, amaze kumfasha gusoma aya magambo. Birashoboka ko atari ubwa mbere uhasomye, cyangwa se atari ubwa mbere uhumvise, cyangwa iri jambo ryumvise, ariko ndimo gusenga nitegura. Imana yamaze kubabwira aya magambo. Bwana asifiwe sana. Icyambere ni ukukwibutsa kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nicyo gituma nahwema kubibutsa ibyo musanzwe muzi. Bwana asifiwe. Icyambere ni ukubibutsa ibyo musanzwe muzi. Icya kabiri ni uguhindurwa abashya. Mu ijambo ry'Imana duhindurwa bashya, tukarefreshinga. Ngo ni Icyongereza cy'Ikinyarwanda. Icya gatatu harimo ihishurirwa rindi rishya uri buvanemo. Izo nizo ntego zanjye 3 zitumye tugiye kuganira aya magambo. Ndasubiramo. Intego ya mbere ni ukubibutsa ibyo musanzwe muzi. Wenda uraza kuvuga utarika aha nahasomye na mu gitondo, cyangwa se ijambo nararyumvise, ariko ndakwibutsa ibyo usanzwe uzi, nkuko Paulo yabivuze ngo nicyo gituma nahwema kubibutsa ibyo musanzwe. Icya kabiri ni uguhindurwa bashya, ni uguhindurwa bashya. Yesu ashimwe cyane. Nkuko imigezi ihora itemba, duhora natwe duhindurwa bushya. Icya gatatu harimo ihishurirwa rishya, hari ikintu gishasha wakiga utari usanzwe uzi. Bwana asifiwe sana. Samweli wa mbere ibice 17 uhereye ku murongo wa mbere.
Bukeye Abafilisitiya bateranya ingabo zabo kurwana, baziteraniriza isoko y'Ubuyuda, muraza bagerageza kunyihanganira ningenda nsimbuka, ndaba mbasigiye duvari yo gusoma ibiri hagati. Arasoma uwo murongo nze kumubwira simbuke gutyo kugira ngo bidufashe, ariko wowe wandika cyangwa ukunda gusoma uzasome hose. Yego. Bukeye Abafilisitiya bateranya ingabo zabo kurwana, baziteraniriza isoko y'Ubuyuda, bagerageza kuri Efesidamimu hagati y'isoko na Azeka. Sawuli n'Abisirayeli nabo baraterana, bagerereza mu kibaya cya Era, birema inteko kurwana n'Abafilisitiya. Abafilisitiya bahagarara ku musozi wo hakurya, Abisirayeli ngaho wa kane. Bukeye mu rusengero rw'Abafilisitiya havamo intwari yitwa Goliyati w'i Gati. Ikirere cye cyari mikono 6 n'intambwe imwe y'intoki. Yari yambaye ingofero y'umuringa ku mutwe n'ikoti rihobesheje iminyururu. Kuremera kwaryo kwari shekeli z'umuringa 5,000. Ku maguru yari yambaye ibyuma bikingira imirundi, kandi anigirije agacumu k'umuringa mu bitugu. Isimbukire gato ujye kuri 7. Uruti rw'icumu rye rwari rumeze nk'igiti kibohererwaho imyenda. Kuremera kw'ikigembe cyarwo kwari shekeli z'ibyuma 600, kandi uwamutwazaga ingabo yamujyaga imbere. Urumva ko yari muremure, yari akanganye, n'icyuma cye byari bikomeye. Hanyuma ku murongo wa 10 avuga ate? Umufilisitiya arongera aravuga ati, nsuzuguye ingabo za Isirayeli uyu munsi. Nimumpe umugabo turwane twembi. Sawuli n'Abisirayeli bose bumvise ayo magambo y'Umufilisitiya bariheba, baratinya cyane. Kandi Dawidi yari umwana wa wa munyefurati w'i Betelehemu y'i Buyuda witwaga Yesaya. Kandi Yesaya uwo yari afite abahungu 8. Ku ngoma ya Sawuli yari ageze mu zabukuru. Yari ashaje Yesayi, afite abahungu be 8. Simbuka noneho uhere ku murongo wa 14. Dawidi yari umuhererezi, kandi bakuru be uko ari batatu bari baratabaranye na Sawuli. Ariko Dawidi yajyaga acuragana kwa Sawuli. Nuko uwo Mufilisitiya uko bukeye nuko bwije akabasatira. Agenza atyo iminsi 40 ngo akagira gute? Yigaragaza. Hari ikinyarwanda birikoresheje nshaka ko mutagibuka gatoya. Uhagaze. Ngo yajyaga abagira gute? Abasatira. Uzi gusatirwa na Goliyati? Nukugarizwa nawe. Ni nk'ikigeragezo, uko bwije nuko bukewe yarushagaho kugira gute? Kubasatira. Nuvuga ngo ntabwo ikigeragezo cyajyaga kure, ahubwo cyarushagaho kwiyongera no kugira gute? Ariko iyo yabasatiraga ngo yabateraga ubwoba, akavuga ngo nsuzuguye Imana yanyu, yarangiza akagira gute? Akabatuka. Noneho buretse bawicariye. Bwana Sefosa. Bavandimwe, ndagira ngo iri jambo murikurikirane neza, kuko ahantu ushaka gutinda cyane ni kuri uyu mugabo wari ukiri mutoya, umwana w'umusore witwa nde? Dawudi. Dawudi yari afite uko bamubona, baba ari ababyeyi cyangwa inshuti n'abavandimwe. Icyo ni icya mbere. Kandi koko buri wese agira uko bamubona. Buriya ababyeyi bawe hari uko bakuzi, aba muvukana burya hari uko bakuzi.
Yesu ashimwe cyane. Inshuti zawe hari uko zikuzi, hari n'igihe bashobora kwicara bakavuga bati oya ibyo byo nabizi ko atabishobora, bakabihamya kubera bafite uko bakuzi. Yesu ashimwe cyane. N'ababyeyi bakavuga bati ibi ntiyabishobora, turabizi ntabwo yabishobora. Dawudi nawe ubwo yari afite uko yizi, Bwana asifiwe, ariko akagira n'uko Imana imuzi. Ese bari bamuzi bate? Bamwe bamufataga nk'umuntu utashobora ikindi keretse kuragira intama, niko bari bazi ko icyo yashobora ari ukuragira iki? Intama. Ntumbaze impamvu bashingiragaho, gusa Bibiliya byerekana igihe Imana yahagurutsaga umuhanuzi yitwaga nde? Abasoma Bibiliya, Samweli, iramubwira ngo uzuza ihembe ryawe amavuta, kuko bimikishaga amavuta yo mu ihembe. Yesu ashimwe cyane. Maze nkwitumire kwa nde? Kwa Yesayi, kuko nabonyeyo umuntu uzaba umwami. Umwami ni ikintu gikomeye cyane, kwimika umwami, kubona umwami watoranijwe n'Imana, umuntu Imana yishimira, umuntu ugiye kwimikishwa amavuta yo mu ihembe. Umukozi w'Imana ahagurukana ubwo butumwa yiteguye kujya kwimika umwami. Nambwira ngo agezeyo abwira Yesayi, yari afite abo bavuga 8, nasifiwe sana, harimo ab'abasirikare ari nabo bari ku rugamba 3. Muri abo bose akigera kwa Yesayi amuha inkuru nziza yuko Imana yabonye umwami mu rugo rwe. Aramubwira ati nzanye ubutumwa bw'Imana, Imana yabonye umwami mu muryango wawe, igiye kwimika umwami mu muryango wawe. Bwira n'ukwegera uti nawe bifatireho. Shobora kuba atari umwami ariko ugasanga Imana ihagurukije ibyiza utari witeguye. Bwana asifiwe sana. Yahagurukije umwami mu muryango wawe, none irambwiye ngo nze mwimikisha amavuta nzanira. Ako kanya umutima we wa Yesayi wahise wirukanka, areba ubwenge bwe nk'umuntu, areba igihagararo, areba amashuri wenda, areba bazi kuvugira ku mugaragaro. Ako kanya avuga ati n'uyu, ngarirukanka ngaramuzana amushyira imbere aho ngaho. N'uyu nashidikanya n'uyu. Ngariko kandi n'umuhanuzi yamubona avuga ati n'uyu. Bwana asifiwe sana. Ngagira gute? Aterura ihembe, ngagiye kumusukaho amavuta. Mu buryo bw'umwuka yumva Imana iramuhakana izunguje agatoki ngo mbona. Bwana asifiwe sana. Ihembe rigarukira hafi ati suwo, arongera asubira hasi. Abwira ati Imana iramugaye. Shakundi abantu bareba nk'abantu, abantu bareba nk'abantu, kandi ndumva hari uwo ndimo kubwira. Bwana asifiwe sana. Abantu bareba nk'abantu, abantu babanza kureba agahera ku rukweto. Inkweto ze zigura ngaha akazi agaciro ugeneranije, cyangwa yareba ziriho ivumbi ryinshi akamenya ko waje n'amaguru wabuze n'aya moto. Akazamura ku musatsi akareba igihe uherukira gusuka cyangwa gusokoza, akavuga ati ubwanwa bwa shokongo yabuze n'amagana ngahe yo kogosha. Umusatsi wara umuntu areba nk'iki? Umuntu areba nk'umuntu, akareba imyenda akabiha agaciro, cyangwa se akareba ko uvuga icyongereza neza cyangwa igifaransa neza, cyangwa se umuntu akagereranya akavuga ati ubu tugeranije ahembwa nk'amafaranga ngahe kugira ngo aguhe agaciro. Uwo ni umuntu. Bwira ukwegera uto ni umuntu. Ntabwo Imana ireba imyambaro, ntabwo Imana ireba igihagararo, ntabwo ireba ikirere, ubugufi, ubunini, inzobe, igikara. Oya, Imana ireba mu mutima. Bwana asifiwe sana. Ngo Imana iramugaya ajya kuzana abandi, ajya kuzana abandi. Nawe ngaje noneho umuhanuzi aravuga ati noneho nashidikanya n'uyu pe.
n'umubyeyi aravuga ati rwose ubwo atari uriya n'uyu. Uko niko abantu bakubona, uko niko abantu bakuzi, bamenye ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye barabizi, bazi ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye barabizi. Ariko Imana yo ifite ubushobozi burenze ubwo. Bibiliya iravuga ngo itoranya ibinyantege nkeya kugira ngo ikoze isoni iki? Ibinyembaraga. Haleluya. Kandi akareba ibidakwiriye kugira ngo abikwize. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya ndirimbo bajya baririmba ni iyihe irimo ako kantu? Ntayo muzi? Uko ihamagara abadakomeye. Mwabyumvise? Ntabwo ihamagara abakomeye, ntabwo ivuga ngo ngiye gushaka ukomeye, ahubwo ikomeza abo yagize gute? Yahamagaye. Bwana asifiwe sana. Ikinyemeza rero ko Dawudi bari bamuzi ko ntacyo ashoboye, ngo byageze aho baravuga ngo nta wundi mwana usigaye, nta wundi mwana ugize gute? Ibyo birambwira ko Dawudi atemerwaga, batanamwemeraga ko yaba umwami. Sinzi icyo bashingiragaho, sinuko atize cyane. Public speaking ise ntayo yashobora guhagarara ku ruhame ngo ayobora avuge. Ese ntabwo yari umwana wabo neza? Ese nuko yiberaga mu dutama gusa? Ibyo sinshaka kubijyamo cyane, ariko ntabwo yari yemewe cyane. Bwana asifiwe. Ariko Imana yacu ireba kure, yarize Dawudi mu ishyamba, yarize Dawudi mu ntama. Bwana asifiwe sana. Kandi ngo Dawudi uwo yahoraga aramya, yabaga ahimbaza, ntabwo yari yitayeho abamuzi n'abatamuzi. Ibijya gukorerwa iyo ntabyo wamurebaga, we yari yitayeho Imana ye, Imana ye, ahimbaza Imana ye. Ngo yabaga afite inanga acuranga, ngo maze yacuranga umwuka wera akamuzaho, yamuzaho akagira imbaraga, yagira imbaraga agashobora kuramya nanone. Haleluya. Yiringiraga Imana ko nta kintu na kimwe cyamukoraho, kandi ari kumwe n'Imana ye. Iruko agira ngo wiringire Imana, izere Imana, wikiringira mwene wanyu. Afite uko akuzi, n'umubyeyi afite uko agufata. Burya hari ukuntu bakarasa bakavuga ati iki cyoko uyu cyokoze iki yagishobora, iki nacyo ndakurahiye ntacyo yashobora, kuko barakuzi, bazi imbaraga zawe, bazi ibyemezo byawe ufata, bazi nuko uteye, bazi ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye. Ariko icyo batamenya, batahagararaho ngo bivangemo, ni ubusabane bwawe n'Imana, ni uburyo ubanye n'Imana yawe, ni wa mwanya wiherereye uri kumwe n'Imana yawe, wa mwanya wa rwihishwa. Yandirimba iravuga ngo muze mwenyine twihererane, munsanga ahantu hatari abantu. Igihe cyawe n'Imana ntabwo tukizi, igihe cyawe n'Imana ntabwo tukizi. Ibihe ugirana n'Imana ntitubizi, ubusabane bwawe nayo ntitubuzi, ubushuti bwawe nayo ntitubuzi. Bwana asifiwe. Ariko cyokoze wowe turakuzi, ariko ibyawe n'Imana ntitubizi. Ibyo ntimuzabyivangamo n'ubundi, byabavuna. Bwana asifiwe sana. Byagira gute? Byabavuna. Kumenya iby'Imana nawe biravunanye, kuko ntabwo bijya ku mugaragaro. None si iby'ubwira byose kitabivuga nk'abantu. Umuntu ushobora kugenda ukamuririra, ukabivuga byose, ukabivuga umutima ukuremereye, wagera ku muhanda ugasanga abandi nabo barimo barabivuga. Abantu babimenye bati katari bo nabwiye. Ntabwo Imana ari umuntu rero. Imana ibyayo irabigumana kandi ikagira icyo ibikoraho. Ubwo bushuti, ubwo busabane, uko kuyiringira kwa Dawudi n'Imana ye, nibyo byagize Dawudi wariwe, nibyo byatumye Imana imubona iri mu ijuru. Haleluya. Nibyo byatumye Imana igambirira kumugirira neza. Imana iramureba, ireba uburyo ari umwizerwa mu kuyiramya, ari umwizerwa mu kuyiringira, nta kintu na kimwe atinya kuberayo. Aravuga ati ahubwo ni ukwiye kuba umwami. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Abantu bafite uko bagufata, abantu bafite uko bakuzi,
ariko n'Imana ifite uko ikuzi. Hari igihe rero abantu bakwibeshaho bagakeka ko bakuzi kandi batakuzi, bakakurema, bashobora no kukubatiza n'izina rijyanye n'uko bakuzi, si byose? Bakakubatiza n'izina rijyanye n'uko bakuzi. Hari n'igihe nawe ubwawe ibitekerezo byawe bishobora kukubesha bitewe n'uko wavutse, n'uko warezwe, cyangwa se n'ibikomere wahuye nabyo, cyangwa se n'ibigukikije bizengurutse uhura nabyo buri munsi, bikaguhindura utari we. Ariko reka nkubwire, Imana yakuremye uhereye uri umwana muto, uko wavutse n'uko wakuze, ibyo waciyemo, ibyo wasimbutse, byaba ari ibikomere wagiye ucamo kugeza kuri uyu munsi, iyo Mana irakuzi, ngizi n'umubare w'imisatsi iri ku mutwe wawe. Bwana asifiwe sana. Ariko ibaze, mubyeyi wawe yari yabara imisatsi yawe, ariko Imana irayizi. Inshuti yawe yari yayibara, Imana izi imibare yayo. Iyo Mana rero ikuzi bitandukanye n'iby'abandi. Bwana asifiwe. Jewe rero uyu munsi ndashaka kukubyutsa, ndashaka kuguhagurutsa, ndashaka kugutwikurura, ndashaka ngo wuve mu ikarito, va muri iyo boxi wiyuburure. Haleluya. Ntabwo ukwiye guheranwa n'amateka yawe, ntabwo ukwiye guheranwa n'agahinda n'ibikomere n'ibigukikije nuko abantu bakuvuga bakuzi, ahubwo shakisha kumenya uko Imana ikuzi ndetse nawe ushaka kugera, mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka uyu munsi umwuka w'Imana adufashe, akumanukire, akuzeho, aguhishurire, utangire kumenya uri we. Mbese uri muntu ki? Mbese urinde? Urinde? Ese uruwo nguwo abantu bavuga? Hari abo bita bakavuyo, hari abo bita bakaradiyo, bamurokorego, hari n'abo bita bande, urabyumva? Se ko kuri uwo mbarize ukwegera utirinde wowe. Uyu munsi turashaka ngo tumenye uri we. Uyu munsi turashaka ngo tugutwikurure ibyo bigutwikiriye, ibyo abantu bagutwikiriye, ibihe byagutwikiriye, ibigukikije, ibikuzengurutse byagutwikiriye. Ese nta gihe ukiri imbere yawe gituma udashobora kureba umugambi w'Imana ku buzima bwawe? Ese nta bihe waciyemo byatumye icyo Imana yakwerekaga washakaga kugeraho gihagarara? Ese wahuye n'intege nkeya se zituma uryamisha, kandi rimwe na rimwe ugashaka kwimenya ariko ukongera ukipfundikira? Hari umuntu urize kumva avuga ati, jewe burya ntago munzi, mpagurutse, ntago ari nk'ibi byanyu mubona ibi ngibi, naba ndumurira ukongora. Buretse gatoya, igihe kimwe nimpaguruka uzabureba, ariko icyo gihe ntikigere. Bwana asifiwe sana. Hari n'uwahereye, nigize kubabwira ko hari n'uwahereye kera ari umukobwa akavuga ati, buretse nuko ndi mutoya, ntago ndakura ngo ndongorwe, cyo koze nimara kurongorwa ntakiri umuntu muri aho umusore gusa, nzakorera Imana akahava. Wese wakorera Imana ukiri umusore ati, biravunanye, yuri umusore bugiye gukora Imana biragora. Nasawa aza kubona umugabo ati, nabyara ngo mbanze ngira abana, n'icyifuzo kiri imbere, Mana numa abana nzagukorera, nzaguhimbaza, mbese ntacyo nzasiga inyuma. Arabyaye uwa mbere, wa kabiri, wa gatatu, ati abana bararushya. Ntabwo ushobora gukorera Imana ngo bohoke ufite abana bato. Kubarera, kubagaburira, kubatunganya, bagutesha umutwe, mbese Mana
none si ko bavuze ngo ati buretse abana bakuri cyo kose nibamara gukura bagakura nkasigara noneho bana barakuze baragiye bamwe muri za segonderi bandi bari muri za universite noneho nzakorera Imana nta kintu na kimwe kiri imbere yanjye. Abana bagize gute? Barakuze noneho basigaye bonyine, abana baragiye. Bimeze bite? Ati cyansubiza mu buto nkagira zambaraga tubu nta gatege ngifite nta gatege ngifite icyama imbaraga kikama imbaraga noneho kansubiza nk'ubusore nari mfite sha nakorera Imana. Ariko genda gira ngo ubwire wowe ntuzicuze, iki nicyo gihe cyawe. Nta gihe tuzabona ku isi gihagije, nta gihe tuzabona ku isi gihagije cyo gukorera Imana ngo noneho ngo buretse mbe ndwana n'ubuzima nimbara gukora iki. Bamwe bagasetinga kavuga ati nimara kugera ku kazi cyangwa se nimara kugwiza amafaranga cyangwa nimara gusevinga. Bamwe bati nimara kubaka, bamwe ati nimara kugira gute. Nta gihe na kimwe uzageraho uvuge ngo noneho ndi free. Ntibibaho. Ahubwo igihe kizagera usaze, igihe kizagera imbaraga zishire, igihe kizagera imvi zize mu musatsi, igihe kizagera noneho rimwe unave no kuri iyi si. Yesu ashimwe cyane. None dukora iki? Dukorera Imana tugifite imbaraga. Iki nicyo gihe cyacu cyo kugira gute, cyo gukorera Imana. Imyaka usigaje ntabwo uyizi, cyo kozi iyo umazeyo urayizi. Sina bose ariko hari n'abatayizi, ariko uragenekereza byibuze kavuga turungano rwanjye rwaruru mu gihe kirunaka, gihe cy'igihe bahinga amasaka cyari igihe kiniki ukagereranya. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka ko uyu munsi utibona nk'uko abantu bakubona. Niba wibuze ndakurangira aho wishakira. Ishakire muri Kristo, ishakire mu Mana. Yesu ashimwe cyane. Burya buri kintu cyose gishasha kiza mu gakarito ariko gifite agapapuro ko bita ni katalogara. Noneho iyo ufite nka telekomande cyangwa televiziyo ikakunanira wikoresha ugakanda bikanga, bigusaba kusubira inyuma ukavuga utebundi uruganda rwayikoze nirwashizemo kataloga, ukajya gushaka iki kataloga. Bakakubwira ngo aka kantu niko bazimiriza, ngahangaha naho niho bakiriza, aha naho niho bongereza, aha ubugiye muri setting yukanze hano kakakuyobora kakakugezayo. Wowe rero nta wakuremye, ntiwaremewe inaha. Uruganda wakuriyemo wavuyemo ni uruganda rwo mu ijuru, kuko buri mwana wese ni impano y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Uri kado y'ababyeyi kandi nta witoranya, sibyo? Mwarimu nasanze mwarimu yigisha. Bwana sifiwe sana. Hari igihe abantu baba basenga Mana tukakana kagakobwa turagasengeye, ndetse agatangira no kugura imyenda y'abakobwa ngo azabyara umukobwa, Imana ikamuha umuhungu. Uri kado rero, ntabwo uriho kubera wenda umubyeyi yagushatse, uriho kubera umugambi w'Imana. Imana yarakuremye ikuzana hano. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu wambaye umubiri, kuko ntago waba mwisi utambaye iki umubiri. Ariko ntabwo uri uw'abantu bavuga, ntabwo uko bakuza ari kuri. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Ibi bihe ntibigubeshe, ibihe ntibigutwikire, ukuri biratandukanye. Subira rero ku isoko, subira ku Mana, subira mu gusenga, sabana n'Imana, uzura umwuka wera. Haleluya. Ganira n'Imana izakwereka uriwe. Dawudi ntawe ari umuzi, nawe ubwe yatangiye kwimenya muri bwa busabane bwe n'Imana ye, akajya kubona akabona idubu riraje, kuko yizeraga Imana ngo akarisimbukira akarishwanyaguza. Akavuga ati ariko ubundi ngiye nk'agasore, izi ni imbaraga zanjye koko gushwanyaguza idubu? Bwana asifiwe. Ngo intare yaza igafata umwana w'intama ngo akayicakira. Ibaza ariko ako gahungu k'imyaka 10 n'ingana ngo kakayisimbukira ngo kakayasamura kakayaka umwana w'intama ngo karangiza kakayitanyaguza. None se tuvuga ko aka gahungu
ariko ahubwo n'imbaraga z'Imana muri ko. Bwana asifiwe. Uko gusabana n'Imana rero, uko kuzura umwuka wera, uko kuba inshuti y'Imana, uko gutereranwa n'abantu ariko akagumana n'Imana ye, uko abantu bamuzi ntabyiteho akagumana n'Imana ye, byatumye Imana imugira inshuti, imubonamo ubushobozi, imuha ubundi bushobozi, iramuzamura, iravuga ngo niwe mwami. Bwana asifiwe. Uyu munsi ndasaba Imana kugira ngo we kurangazwa n'isi, we kurangazwa n'ibigukikije, we kurangazwa n'amateka, we kurangazwa n'uko abantu bakuzi, abo mwiganye bakuzi bataba muturanye cyangwa inshuti n'abavandimwe, ahubwo ubwira Imana uti Mana, ndashaka kubaho nk'uko ushaka, ndashaka kugenda nk'uko ushaka ko ngenda, ndashaka ubuzima butandukanye n'ubw'abantu, mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe cyane. Ngo Yesaya aravuga ngo abana banjye ni aba gusa. Ariko ibaze umubyeyi nk'uwo, gusa umubyeyi nawe gito ngo nta bandi bana afite. Dawudi yihangane kabisa, mbwira Dawudi kwegera uti pole sana Dawudi we. Iyo yaba ari umupapa cyangwa umumama amubwira uti Dawudi ihangane. Koko kugeza aho umubyeyi avuga ngo nta wundi mwana afite. Muhanuza ati ko numva mu mwuka byanze, ko numva ibisubizo bidahagije, kandi ko Imana itibesha, ndumva ari hano. Ati keretse akandi kagahungu, ariko ko ugereranije ugahuza n'umwami, ugahuza no gukorera Imana, ntaho bihura, kuko kaba hehe? Mu nama, mu ishyamba, agiye no mu mujyi imodoka zamugonga. Uze kuyobora rero urumva harimo ibintu by'ubuyobozi, by'ubuhanga, ntago kabishobora. Pako kazana, pakugira gute? Pakuza ngwino. Bwana asifiwe. Ngo bagatumaho baragenda barahamagara Dawudi, nimba kari kambaye isinde murayizi, ashobora kuba kari kambaye nk'igikoti cy'imvura kirekire, kambaye rugabire zidacama amahwa, kibera mu ishyamba, baragahamagara, ariko ngira ngo basanze karimo nko kuramya Imana, kuko yagiraga inanga ye yahoraga acuranga mu ishyamba, nta muntu uhari ariko Imana yihari. Haleluya. Agahimbaza Imana ngo mu ijuru bagahita nabo banezerwa, agafatanya n'abamarayika guhimbaza Imana. Kandi n'ubu turacyaririmba za Zaburi, turacyaririmba za Zaburize. Yesu ashimwe cyane. Umuntu utaruzwi, wari waratereranywe, yaribagiranye, na n'uyu munsi niwo tukiga, niyo mpamvu twasomye n'ahangaha. Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Ngo yabaye gitunguka hariya, ngo umwuka wera yari kumuhanuza bamwishe, none azari mwinshi cyane, umuhanuzi aratsara, atera induru ati twataye umwanya w'ubusa kuva igihe twahereye mu ndushya. murandusha ngo nta wundi mwana mufite. N'uyu nguyu Imana yashakaga, kuko Imana yahise iramubwira ngo nguyu umutima wanjye ushaka. Haleluya. Nguyu umutima wanjye ushaka. Ngako kanya ateruye ihembe yumva biremeye, ryuzuye amavuta, ngamusukaho. Ngako kanya Dawudi yimikishwa amavuta y'ubwami, aba umwami uhera ako kanya. Cyanyere kuko Dawudi yifashe. Nimba yarashize hasi inkoni, hari inkoni zitera abantu baragizaga, ubu ngubu sinkibona inkoni, ariko kera bura hari inkoni zitwaga, hari ingushagusha, hari imizo, ntego nizihe inkoni zazina abantu baragiraga kera. Bwana asifiwe. Ngira ngo yashize hasi, abona baramwimitse, batangiye kumuramya bati umwami, biramuyobera. Hari abantu Imana izatungura muri mwe, umunsi umwe uzatungurwa, muzaduhamagare mutubwire muti muze kuri fete, muri fete muzajye mudutumira tuze tumenye iby'Imana yakoze. Bwana asifiwe sana. Ako kanya Dawudi abo mwami.
Imana ntireba nk'abantu. Jewe uteka iyo ngeze mu rusengero mbonamo abapasiteri hagati ya 6 na 10 icaye batazi ko ari abapasiteri. Hano ndababona kandi mwebwe ntabwo mubabona. Mwebwe mubara bahari, mukabara hari 1 2 3, ariko nge mbonamo nka 10 baba pasiteri ariko bicaye nibabizi bari mu gakarito baratwikiriye. Ashobora kuba atari pasiteri nka pasiteri mvuga, ariko ari abakozi b'Imana bakomeye mu buryo mpuzamahanga barahari. Ariko se bazabibwirwa n'iki? Umwanya abonye ajya kuri WhatsApp, ajya kuri TikTok, ajya kuri YouTube. Umwanya abonye akajya gufana Arsenal na ntuzi. Ugasanga arimo aravuga umwanya abonye ukabona ibyo arimo ni ibimutwara igihe, nta mwanya afite wo kujya ku Mana ngo abivuge atari kose icyo Imana yandemeye nicyo ndimo, aho Imana inganisha niho ndi, icyo shaka kugeraho nicyo shaka kugera, nicyo ndi mu nzira yacyo. Ese urugendo aho ndi mu nzira ndimo ndagenda koko? Yesu ashimwe cyane. Kuko hari n'igihe uzenguruka kugenda ntabwo kugenda n'ubu ndimo ndagenda, sibyo ra? No kuzenguruka no kugira gute ugasubiraho waruri, nabwo mbagenda uranabira cyuya rwose, sibyo se? Buriya rero kugenda neza ni ukugenda ufite aho ugana. Yesu ashimwe cyane. Ndetse ukazanagerayo. Haleluya. Wanagerayo ugakora icyo ugomba gukora. Ariko igihe uzahora ahangaha bwakeye bwije ejo mu gitondo ejo bundi, bamwe bari bize nibyo mu gushaka ubuzima, hari inshingano, ariko na nyuma y'ibyo hari ikindi Imana yakuremeye, hari umugambi mwiza Imana igufiteho, hari utambwa Imana ishaka kukugezaho. Yesu ashimwe cyane. Wikireba uko ibihe biteye, ngo ubuzima bwarakomeye, ngo ibintu byarahenze. Yezo mvugo ntago nkizijyamo cyane, biramaze n'ibihende, n'ubundi uko nabisanze mvuka siko biri, n'ejo bizongera bihende cyangwa bimanuke. Ntabwo icyo nitayeho ngo amazi yarakamye cyangwa amazi yaje, kuko birambwira ngo no mu butayu tuzabaho, no mu butayu tuzagira gute? Tuzabaho. Haleluya. Kandi ngabiringiye Uwiteka bazamera nk'iki, nk'igiti cyatewe hafi y'imigezi, ngo ibibabi byacyo nibijya byuma bihora bitoshe buri munsi, ibindi bikuma, ariko cyo Yesu ashimwe cyane. Ntago amashimwe, amahoro, ubuhamya bukwiye kuva mu kanwa kawe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hari bitakureba, ahubwo shaka neza umenye umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Shaka neza umenye umugambi w'Imana ku muryango wawe. Shaka neza umenye n'impano yawe iyo ariyo, kuko gukora ukoreye mu mpano itari yawe nabyo bivuna cyane. Bwana asifiwe sana. Bivuna nk'utazi ujye. Haleluya. Mu gusoza ngaya magambo nihuse 10 twakigira kuri Dawudi. Bwana asifiwe sana. Ijambo rya mbere, yasabanaga n'Imana ye, akaramya Imana ye, akiringira Imana ye, yarafitanye ubushuti n'Imana. Iryo ni irya mbere. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijambo rya kabiri, yacaga bugufi, yari yuzuye guca bugufi. Nubwo bamwimitse bakamugira umwami, yararangije aravuga ati aho byabereye simpazi, aho uko bantoranije simbizi, uw'Imana ihagurukije simuzi nawe ntanzi, uwo nzi n'uwatumye mpagurutsa. Nsubiye mu ntama zanjye, icyo nzi cyo inanga yanjye yo gucuranga ndayifite, n'ijwi rimuramya ndacyarifite. Ngo yisubirira mu dutama, atangira kuvuga ati ni wowe Imana ihoraho. Asubira mu ntama. Bwana asifiwe sana. Irya gatatu, yari afite amatwi yumva. Amatwi, Bibiliya irambwira ngo hageze igihe Isi aramubwira ati ngwino Dawudi, ngwino ngutume. Wahasomye
hari abakuru bawe batatu bari ku rugamba, jewe nshesha kanguhe ngeze mu zabukuru, simerutse amakuru yabo, bashira ibiryo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, undebera uko bameze unzanira amakuru. Aragemura, ariko agiye no kureba uko bameze akazanira amakuru muzehe. Ngagezeyo murongo wa 23 ngo nibwo Goliyati yahagurutse ati ndabasuzuguye biki byose mwebwe n'Imana yanyu, hagira akazamuka mbereke. Ngo Dawudi agira gute? Arabyumva. Murongo wa 23 uravuga ngo Dawudi arabyumva. Buriya kutamenya aho ikibazo kiri niho ugwira. Kutamenya aho ikibazo kiri, ibintu byose ukabona bimeze neza gusa, ibintu byose ukabona nta kibazo gihari, ibintu byose ukavuga uti bizikemura, ibintu byose nta kindeba, ugaterera iyo. Ariko ukwiye kugira amatwi yumva, ukwiye kurumva neza. Ese ibyo bitutsi batuka, ko numva barimo gutuka umurimo w'Imana, ko numva barimo gutuka Imana yacu, ko numva barimo gutuka, ngo Dawudi agira gute? Arabyumva. Kibaza ariko iyo ni ya Mana nzi bavuga batyo, Dawudi arabyumva. Njya mbwira abasore nkababwira ngo mwabasore mwe, ni Paulo wabivuze ngo nihakagire nyura ubusore bwawe. Umuntu agupinza atari kubundi, umuntu akavuga turiya nuko umubona ahagaze, kumbe wapi nta kigenda, ubona atebeza gusa, ni ipantaro tu cyangwa ijipo gusa, uriya nta kigenda. Nihakagira umuntu uhinyura ubusore bwawe, kandi ntabwo uzajya kurwana nawe ngo nibwo umwereka ko uri umusore, oya, ahubwo ibikorwa byawe nibyo bituma baguhinyura. Bwana asifiwe. Bikitegererezo, ihagarareho, funga imiryango yose ituma abantu bakucishamo ijisho. Bwana asifiwe. Ituma abantu bagupinga, si byose. Haleluya. Nihakagira umuntu uguhinyura, Dawudi agira gute? Arumva. Ikindi ngeze ku cyakangahe? Icyakane, ugomba no kumenya ibihembo mbere yuko ujya muri icyo kintu. Uzunguka iki? Si byose uzi kujya mu kazi utazi inyungu. Dawudi yabajije ikibazo cy'ingenzi ku murongo wa 26. Yarabajije ngo se umuntu uzica cyangwa uzanesha uriya Mufilisitiya Goliyati azahembwa iki? Ugiye kuvuga ngo aho ngaho ngo yakunze iby'isi. Ariko na Petero yabajije Yesu, avuga ati mwigisha, nari umurobyi, niyo business yanjye narayisize, ubu tukwiruka inyuma tuzenguruka turi abagabo b'ubwanwa n'imiryango. Muribuka ko yari afite umuryango na nyirabuko yarwaye malaria. Bibiliya avuga ngo yarwaye malaria n'ubuganga. Yesu niwe wagiye kumusengera. Abagukurikiye tuzahembwa iki? Tuzunguka iki? Yesu arababwira ati ni bibiri. Icya mbere, muzahabwa ubugingo buhoraho. Bwana asifiwe sana. Ubugingo bw'iteka. Ngariko no mwisi nabwo 100%. Bwana asifiwe sana. Na Dawudi yarabajije, baramubwira ibihembo. Icya kangahe tugezeho? Icya gatanu. Ngatangiye kubaza ibyo. Icya gatanu ni ugutera umugongo abaguca intege. Icya gatanu. Ngatangiye kubaza ibyo. Bakuru be baraza. Ngo agahungu. Ubwirasi bwawe n'ubwibone bwawe. Wowe niwe ubonye uje kurwana na nturiya yaratunaniye twese turi bakuru. Wowe wigize unakora nakuruta ahubwo. Noneho bamubajije ikibazo gishaka kumwereka uwo ari we, cyo kumusuzuguza, kimwibutsa uwo ari we. Ngo ubutama bwawe bukeya wabusize. Cyo ni ikintu gikomeye cyane kibi. Ni nko guhura n'umuntu watangira kuvuga ikintu atari kubundi uhembwa ngahe. Weza ngahe sha? Ubwo utangiye kumubwira iyerekwa. Muhari komeye cyane.
ati ubundi uhembwa ngahe? Uyu we baramubaje bati ubutama bwawe buri hehe? Mu yandi magambo ndakwibutsa ko uri umushumba w'intama, ntabwo we waza kurwana hano, uko niko bakuzi, ariko hari uko Imana ikuzi, hari n'ikikurimo. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kutakimenya niho ugwira, ariko nukimenya ukamenya n'umuhamagaro wawe ari wo, uzahaguruka ntawe uzagutangira. Ngicyo yakoze iki? Yamuteye umugongo ku murongo wa 28 kugeza kuri 30, ngo yaramubwiye ngo hari ikindi ngusabye, hari ikindi ngugenje, hari ubwo ngututse, ngamutera iki? Umugongo. Wirukwegeye utitera umugongo abaguca intege. Uzabigeraho, bizashoboka. Komeza wiringira Imana, n'ibyo yavuze izabisohoza. Bwana asifiwe sana. Tera iki? Umugongo. Icya gatandatu nicyo tugezeho, guhumuriza abantu. Dawudi akiri ahatera umugongo, ngo inkuru zageze kuri Sawuli, ziragenda ngo hano hari akana kaje ngo kagemuye, ngo ariko ebana kazanye akavuyo hariya, bimeze bite? Karimo karabwira abantu uriya mugabo jya namukubita. Bati kazane hano, kavuye se? Bati kavuye kwa Yesayi i Betelehemu. Kari kaje gukora iki? Kari kazanye ibiryo bya fande runaka na runaka. Mukazane hano, ngo kagera imbere y'umwami na confidence zose, gahagaze neza, gasize amavuta y'Imana. Haleluya. Kazi ko kimitswe ariko karabicecetse. Wirukwegera uti nawe Imana yabizi ko uri umukozi w'Imana, nawe urabizi ko uri umukozi w'Imana, uri uzaba we. Karatuje ngo kajya imbere aho ngaho, ngo bimeze bite sha? Karamubwira ati mwami, cyo bita guhumuriza urakiza, nihagira ukurwa umutima na kiriya kigabo cyitwa Goliyati. Gafite confidence, kana k'imyaka 10 n'ingahe. Kubera iki? Ndababwira ngo uriya ni ubusa, ni nkaho mvugiye aho, nihagire n'umwe ukurwa umutima nawe. Ntabwo rero burya twebwe dukwiye gutera abantu ubwoba, nta nubwo dukwiye gushyushya inkuru, nta nubwo dukwiye gukuza ikintu giteye ubwoba ngo tugikuze, ahubwo twebwe dushinzwe guhumuriza abantu. Bwana asifiwe sana. Zana amahoro, humuriza abantu, baturishe, nurangiza ubereka Imana yawe. Bwana asifiwe sana. Umwami atuza umutima, atangira kumva. Haleluya. Ikindi gikurikiraho ni cya 7, ubuhamya. Katangiye kumuha ubuhamya, karamubwira ati nihagira umuntu ugira ubwoba, ati nureba uko ngana uko, icyo bita intare urakizi? Iyi ntare iturutse iriya, ndi mu ntama zanjye ndagiye, igafata akana k'intama, nkubitasa amasoti imwe gusa. Amasoti ntabwo bamwe bayizi. Nkaba ndayicakiye ni so, nkaba ndayicakiye nyatsa umwana w'intama, ngashwanya gusa ngajugunya hariya. Umwami ati wowe sha, wowe wakoze ikosi se hehe? Mu Israheli, mu Burusiya, muri hehe? Ati idubu ryo rero nkoresha intoki ebyiri nkaba ndashwanyaguje. None jewe nta kindi nsaba, ni ukunyemerera gusa nkabereka uriya Goliyati ntimuzongera kumubona ukundi. Bwirukwegera tufite ubuhamya nawe. Burya n'umubyeyi wawe yaguha ubuhamya ukiri mu nda, azakubwira ati burya ukiri mu nda, ati do nituye hasi bimera nabi, ati cyangwa nagiye guca nyikubara upfuye. Mu gukura kwawe ufite ubuhamya, mu mibereho yawe ufite ubuhamya, uko wize ufite ubuhamya, kugeza wubatse ufite ubuhamya. Bwana asifiwe sana. Wahagarara kuri ubwo buhamya. Ubwo buhamya ni wowe wenyine wabyishoboje, nta kuboko kw'Imana kurimo. Iyagushoboje muri ibyo byose yatuma ukubita na Goliyati. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tugeze kuri kangahe? Cya 8. Cya 8 mu Kinyarwanda submission ni iki? Ni ukumvira ubuyobozi, niko navuga, cyangwa se
simbizi nukumvira umwami yahise amuha ikibari ati ndakwemeresha ngaho genda urwane igire hino bakwambike ni nko kuganduka cyanyarwanda cyiza bamukubitamo bya bindi bikingira gatuza ingofero iremereye cyane Dawudi sarabizi ibyo abana aragenda arabyimbangana nka gutya ku buryo wamutera icumu ridaca mu gatuza bitewe n'ubuhanga n'ibyo bize ariko burya intambara y'umwuka nayo n'iby'Imana buriya kubirwana bitandukanye atambutse gutya yumva ntibijyamo agiye gutya kuzunguza umukatura n'umuhumetso n'umuke yumva ntibijyamo arabanza aremera gatoya ariko ageze hirya abwira umwami ati ko ibi bintu nabimenyereye wanyemerera ngakoresha uburyo bwanjye Bwana asifiwe sana ariko yari yumviye yari yabanje kwemera umwanya rwose nyuma yahaza gusaba kubikuramo igikurikiraho ni ukuba wowe be yourself ba wowe sibyo nubwo yari yambaye ibyo bintu bitamukwiriye avuga ubundi uko mbigenza nuko uko niyumva nuko uko numva byagenda nuko we yari amenyereye gukoresha iki umuhumetso n'utubuye ako ngako gashobora kuzana itandukaniro burya niyo wigana abandi cyane nta gishyashya uzana njya numva abantu bigana baririmbye akavuga ati jewe ndashaka kuririmba ariko akamva arashaka kuririmba nk'umurimbyi runaka ntarimbe nkawe akigana uwo wundi yakigana wundi akavuga ariko arashaka kuririmba nka runaka ngo haraburaho gato nukuvuga ngo karacyaburaho ntago uzagera kuri we ariko ushobora kuririmba nkawe bakavuga ngo hari undi wadutse mushyashya aririmba ate gutya ukabutandukanya n'abandi bose bwira rero ukwegera uti be yourself ba wowe ubwawe tugeze ku cyakangahe icyacumi ahubwo cyacumi umurongo wa 49 kugeza kwa 42 haravuga ngo kubita Goliyati gusa ni naho nsoreza tukasenga kubita Goliyati gusa birukwegera uti wowe hangana na Goliyati gusa abandi bareke ibindi bireke intambara yawe nukumenya Goliyati ninde nukumenya Goliyati wari we ukarwana na Goliyati gusa ntabwo intambara zose ushinzwe kuzirwana hari izindi ntambara udakwiye kurwana si byose rizo udakwiye kujyamo kandi hari n'abantu batinya Goliyati ugasanga barashaka udutambara duto utwo tuzagukerereza nta naho tuzakugeza Goliyati agihari Bwana asifiwe sana kandi uko utinya guhangana na Goliyati ni kutazagera ku cyo ugomba kugeraho shakisha na Goliyati nimba utanamubona urebe umuzi biravahe biturukahe n'iki cyakorwa Yesu ashimwe cyane Goliyati wenyine aba ari urwana nawe Bwana asifiwe ntimugatinye kurwana ibintu bikomeye kurwana n'ukomeye kurwana guhangana n'ikigeragezo gikomeye buriya no ujye ureba n'ikintu cyananiye abandi aba ari cyo uhangana nacyo sibyo uhangana n'ikintu cyananiye abandi icyo abandi bashobora bareke bazarwane nacyo ariko icyananiye abandi ubuti cyarabananiye buri wese aragitinya hangana n'icyo ngicyo kubita Goliyati wenyine Dawudi mwigize mubona kubita abandi yakubise nde Goliyati ingabo zari inyuma ya Goliyati byagenze bite zakubiswe n'abandi bari baratsinzwe bo kwa Dawudi siko bimeze kuko hari ukuntu ukubita rimwe Goliyati abari baratinye bose bakagira imbaraga zirukana bari inyuma ya Goliyati ndibuka umunsi umwe hano muri urusengero hari temporary yari hano sinzi kuntu babyita ariko byari meze nk'ibidasesa kera ibidasesa munsi umwe haza icyo bita umuyaga uraterura uru rusengero kera ntabwo bamwe babyibuka ujyana hejuru ukubita hasi kandi nabyo byari byaravunye abantu kubikora byari byaratwaye imbaraga abantu baravunitse abacukuye umwobo bashinze igiti abagize gute bavuga bati tugeze ahafatika rero icyo gihe
bati n'umuriro bashyiramo n'umuriro n'amatara bashyiramo ibintu byose, batahu umuyaga uraza uratera urujyana hejuru ukubita hasi. Mbese inyubako icyo gihe niyo yari Goliath, reka mvuga gutyo. Bwana asifiwe sana. Abantu bose bamwe baravuze wapi biranze, bamwe baravuga ati igihe twahereye none n'umuyaga urabihuye. Hari abahise bajya ako kanya ahantu mu byumba by'amasengesho kwiyakiriza ahantu. Yaravuga ati iwacu byanze noneho tuzongera guhaguruka. Byagenze bitatu noneho byarangiye, mutwakire. Bamwe bariyakiriza, bamwe baragenda nuko. Ariko hari abasigaye barwana na Goliath. Bwana asifiwe sana. Maze Imana uko ikora yahagurukije n'abantu bamwe batazwi, bamwe batanakijijwe, barahuza. Umwe telefone mugenzi we, telefone undi, ntabwo nshaka kubavuga mu mazina. Batangira gukora fundraising, dore barimo bamwe binywera itabi, bari rwa rusengero rw'iwacu rwaguye. Nararukandagiramo, ariko cyo koza abana bamwe baraza n'abandi. Bagara mugenzi ati bigenze gute? Ati genda tanga sima izi nizi. Wowe uratanga zingahe? Bakora fundraising. Ahandi nanone abandi bishira hamwe aravuga bati dukora iki fundraising, buri rugo rugira aka box kajyamo amafaranga. Mu gihe gito cyane urusengero baruruzuye. Uzi rwuzuye uko byagenze? Ni nka Goliath wari ukubiswe. Abantu bahise baza. Nditanga decoration, nditanga iki niki. Basirikare bandi b'inyuma ya Goliath bakubiswe n'abantu. Bwana asifiwe sana. Mu gusoza nababwiye ngitangira ngo intego yanjye kuri iri jambo, icya mbere cyari ukukubutsa ibyo usanzuze. Icya kabiri ni uguhindurwa mushya. Icya gatatu ni ukuga ibyo utari usanzwe uzi. Bwana asifiwe sana. Ariko ngamije iki? Ngamije kugukangura, kwibutsa ko utari uwo abantu bavuga. Ntabwo ukwiye kugendera muri icyo ngo niko abantu bazi, niko abantu bavuga, uko ndi nuko nguko hoya. Ahubwo nawe jya imbere y'Imana usenge, uhaguruke uvuga uti Mana, ndashaka kubaho nk'uko ushaka, ndashaka kubaho mu mugambi wawe. Umuririmbyi yaravuze ngo gukora umukoro utari uwawe nabyo nukugira gute? Duhaguruke dusenge. Nugutsindwa uresha icyo mpamagariye, gukora umukoro utari uwanjye nabyo nugutsindwa uresha icyo mpamagariye, gukora umukoro ndagira ngo tujye imbere y'Imana twese tubwire Imana ngo Mana nkoresha. Hari icyo wandemeye, hari icyo wandemeye, hari impamvu itumye ndiho, hari impamvu itumye ngihumeka. Hari benshi batambutse, hari benshi batakiriho, hari n'abatarakumenya bataranakizwa. Ariko jyewe Mwana ndifuza kubaho ubuzima ushaka, ndifuza kurasa ku ntego, ndifuza guhamya icyo wakiriyeho, ndifuza kuba uwo ndiwe muri wowe. Jambo riravuga ngo waturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Ndashaka kumenya iyo mirimo wandemeye, ndashaka kumenya umuhamagaro wanjye, ndashaka kumenya impano zanjye, ndashaka kubyutsa impano zanjye, byutsa uwo ndiwe mu Mwami bitandukanye n'uko isi izi, n'uko abandi banzi. Ndashaka kubaho ukunzi mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje kuko uri Imana ikomeye, kuko uri Imana y'imbaraga, kuko uri Imana y'imbabazi. Ndagushimiye kubwira ijambo na buri wese wumvise iri jambo. Ndasaba Mwuka Wera ahagurutse buri wese
akoresha buri wese, yereke impamvu ya buri wese mu izina rya Yesu Kristo. Ibyari bimutwikiriye, ibyari bimukingirije, byatumaga adashobora kwinjira mu mugambi wawe, bikurwaho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, maze buri wese yinjira mu mugambi wawe, yinjira mu muhamagaro wawe, yinjira mu mpano yawe, yinjira mu cyo washatse kaba cyo mu izina rya Yesu Kristo. Ntihagire n'umutsindwa, ahubwo reka buri wese ahamye intego mu izina rya Yesu Kristo. Ibituzengurutse, ibidukikije, ibikomere twaciyemo, ubuzima bukomeye abantu bacamo, ibyo byose nibidukingirize, ibyo byose nibitume duhusha umugambi wawe mu izina rya Yesu. Reka buri wese umuha imbaraga, reka buri wese umuzure, reka buri wese umutwikurure, reka buri wese umuhagurutse, reka buri wese umwishurire mu izina rya Yesu Kristo. Nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo usinziriye we, usinziriye we, usinziriye we, ngo kanguka uzuke, Kristo abona uko akumurikira. Reka buri wese akanguke, reka buri wese abyuke, reka buri wese amurikirwe, ashobore kumenya neza umugambi wawe. Urakoze kuko uri Imana ishobora byose, urakoze kuko uri Imana ishobora byose. Wihishurira umugambi wawe, buri wese umwihishurire, buri wese umwiyereke. Data, iri jambo rigira ububasha kuri bo, iri jambo rigira ububasha kuri bo, iri jambo rigira ububasha kuri bo. Mwuka wera rikurikirane, Mwuka wera riherekeze, Mwuka wera atume batekereza kandi nibatuze kugeza igihe binjiye mu mugambi wawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Binjiye mu mugambi wawe ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Buri wese Mwami umuha inzara n'inyota byo kwinjira mu cyo wamuremeye. Ubarinde Goliyati, urushaho kubegera, ubarinde ibigeragezo, ubahe kubatsinda, ubahe kubinesha, ubahe imbaraga zitsinda Goliyati mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uhereye nonaha Mwami, ndabaturaho umugisha wawe, ndabaturaho amahoro yawe, ndabaturaho ibyishimo, ndabaturaho ineza yawe bo mu buzima bwabo bwose, mu byo bakora byose, n'imiryango yabo yose, mu mpano zabo zose, mu mihamagaro yabo yose. Ndabaturaho Mwami Imana imigisha yawe, ubakize indwara, ubakize ibigeragezo, ubabere igisubizo. Wumve gusenga kwabo, wumve kwinginga kwabo, ukuboko kwawe kw'iburyo kubane nabo ibihe byose. Urakoze kuko uri kumwe natwe, urakoze kuko bakijije, urakoze kuko bagendereye, urakoze kuko wigaragaje nk'Imana. Icyubahiro n'ikibi cyawe dusabye twizeye mu izina rya Yesu, amen.